nkunda ntago ari ukwirengagiza, ntago ari ukwirengagiza, nta nubwo ari ukutabimenya cyangwa kutabishyigikira, nta nubwo ari uguhunga politike. Nyikunda cyane pe, nyikunda cyane. Ahubwo buriya hari umuririmbyi waririmbye ngo kora ndebe iruta vuga numve. So igihe nyine njye nkunda kubivuga cyane, igihe kirageze kugira ngo ibikorwa biruta amagambo nyine. So kugira ngo byibuza abantu babashe guhiga banahigure, tureke bya bindi byo kwirirwa duterana amagambo, wowe uri iki ngiki, kugira ngo ubanze uvuge, isobanure, ukomoka hehe. So nkeka yuko njye ibihe byose ndiho, n'ibihe byose nabayeho, iteka rwose mpora nihanganisha buri muntu wese uhura n'ingaruka z'ubutegetsi bubi buri hariya muri Congo. Kubera yuko izo ngaruka hari benshi haba bari mu bihugu bitandukanye bafite ibikomere bituruka kuri ariya mateka. Ive nubwo avuga ngo ntago nkunda politike, njye nkunda hariya burabutaka bwanyambuye ababyeyi, ntazi niba bariho, niba barapfuye, niba bimeze biteso. Urumva rero akenshi n'amavu zambona ma space. Gusa hari ikintu wavuze nahoze nyiganiraho nanuze na Sakindi, ndimo ndagira ngo turebe niba twagitangiza, cyane cyane cyo kuba yego ababishoboye batanga inkunga yo kuba bafasha abari mu nkambi zigiye zitandukanye ku bijyanye n'imibereho. Ariko nanone ndasaba buri wese kugira ngo byibuza izo nkunga zo gufasha zijyanye n'imibereho y'abantu zijyane no kubaka ibitekerezo by'abantu bari mu nkambi. So abajene bari hariya mu nkambi bakuzwe mu bitekerezo, bumve yuko bafite kuba ijwi kandi bafite kuba imbaraga. So bafite guhagararana na M23 mu gihe bakeneye, cyangwa naho bari mu buhungiro amajwi yabo akazamuka. Njye nkunda kuvuga ataho kugira ngo ngaburire ibigwari igihumbi, nagaburira intwari imwe. So sinzi niba muri buze kunyumva neza. Ni ukuvuga nkunda icyo gikorwa arimo aravuga cyo kugira ngo abari mu nkambi bazamure ijwi mu gihe babinyujije mu nzego, kandi koko bakaba babyemerewe, byibuza batanga ikimenyetso, nabwo byibuza ijwi ryabo rishobora kumvikana cyane kurenza uko twebwe tujya turahanga muri space turi kuvuga cyane. So ikindi nanone pe, mpora nsengera umunsi ku wundi abasore n'inkumi, abapapa n'abamama, abasaza n'abakecuru bari kumwe n'intare za Sarambwe, bari abasore bari muri Mventura. Ibyaba byose ndabasengera, uko bizagenda kose ndabasengera, kubera yuko byibuza bobo hari ibitambo bari gutamba. So ikindi nanone wowe uri mwaha ngaha wumve yuko uri ikigwari, uwirengagiza igihugu cyiwe aba ari kwima uwo azabyara inkomoko yiwe, aba ari kumwima igituro, uba uri ikigwari. Bajya bakunda kuvuga ngo ubupfura buva mu nda. Niba wararenze umutaru ugaca mu marembo ukagera iyo umajije kugera, ukaba hari ibyo wuzuza ku meza cyangwa hari ibyo ushyira ku meza, niba udasubiza amaso inyuma ngo wibuke aho wavuye, niba udasabira abo wasize inyuma, ni ukuri wumve yuko uno munsi urishimye, ariko abo uzabyara icyo kibi uri gukomeza kugenda upfundikira. Murase Masai, qu'est-ce que vous dites? Nindo mugaro uyu nguyu se kandi nakomeza. Wakomeza bro, wakomeza. So nibyo nari ndimo ndavuga, mureke byibuza aho uhagaze uhahagarare nk'umuntu, kandi nanone uhahagarara uhindukira Imana ikwibutse. I know yuko deye wari uri mu nkambi zigiye zitandukanye
day wari uri mu bice bitandukanye uri kuribwa n'ubuzima waravugaga ariko se abagezeyo ntibatwibuka I know ndakeka yuko ibyo bintu byaje mu bwonko bwawe ariko today uteye intambwe uribagiwe so imana ikwibutse ikwibutse kugira ngo byibuza niba udashoboye kuvuga ukore byaba na byiza ukoze kurenza kuvuga so ikindi nanone pe mwebwe mugambanira abanyu nkunze kubivuga cyane mwebwe mugambanira abanyu mumeze nk'abantu bari kugambanira ibere ryabonyeje muri uburozi ariko bufite umuti kandi nukuri uwo muvumu zagukurikirana uno munsi wa none mu Rwanda ni urugero rwiza rwarirwa rw'ibintu biri kubera hariya ibiri kuhabera Rwanda rwabinyuzemo abato turi muri systeme zicyaye abanyarwanda bari muri systeme icyaye kugira ngo bavemo no munsi wa none baracyahangana nayo mateka sinzi impamvu utabasha gufungura amaso ngo ube umuntu byibuza bwa rimwe ureke kuba umuntu uhagaze ufite umutwe n'amaguru n'amaboko ariko wagira ngo uri inyamaswa mu ntekerezo zawe so rero nkunda tsiganirinda kuba navuga kuba nafungura mic nkavuga kuri ibi ngibi kubera yuko bita binzamurira kamere nkahita ntekereza cyane ngihita ntekereza ku bandi bana bashobora kuba bari kwisanga cyangwa bazisanga muri sisiteme ngewe nisanzemo sinzi niba mwumva uburemere bw'umwana no munsi wa none utazamenya ababyeyi biwe ntamenye niba barapfuye cyangwa bariho azaba havuga ariko se mama data bari hehe abavandimwe bari hehe atavuga atazi ngo igituro cya mama na data kiri hehe sinzi niba wumva ubwo buribwe bw'uwo mwana no munsi wa none watawe muri rya shyamba rya Kongo kubera ziriya ntambara zidahagarara sinzi niba sinabona ukuntu nabikubwira ngo ubyumve ariko nyabona buri wese ahangaha aka karere kabayemo amateka mabi pe kabayemo amateka mabi karacyari kubamo n'amateka mabi ariko birageze kugira ngo ibi bintu bya moko abazungu badushyizemo bihagarare ibi bintu bya moko atuma baduheza hasi atuma ibibondo bibura ababyeyi atuma abashiki bacu bafatwa ku ngufu atuma bakuru bacu birageze kugira ngo wumve yuko bifite guhagara sinzi wowe ugisohora kanwa ukavuga ijambo rya moko cyangwa ukizirika ku moko ikintu uburi muratekereza mba ndimo ndibaza icyuri cy'ubundi mureke turenga ibyo bintu waba uturuka Tanzania Burundi Rwanda hehe biriya turabibona gusa nanone noneho iriya ndirimbo ivuga ati vuga ngo kora ndebe rutavuga numve ngo igihe cyarageze ujya mu mihigo mureke dutangire duhige nge nigeze kuba hari umunsi umwe narindimo ndaganira n'umuvandimwe sniper banzamura amarangamutima ahita amubwira story yanjye ariko ikintu cyantangaje nashaka yuko kizaba nahangaha cyangwa ngo cyongere kubamo so guys ahantu hatoya tutumvikanye ntitugashwane kuko icyo dupfana kiruta icyo dupfa sibyo icyo dupfana kiruta icyo dupfa niba ntatanye cyangwa umuntu runaka yatanye mwegere inbox ubanze urebe niba ari wa wundi wiziritse kuri icyo cyasha nusanga ari wa wundi utiziritse ku cyasha guys
nkijya gupfa ubuntu bw'ubusa kandi ugatokabeho muhite mutangira yeye tuba abantu pe nje nkunze kubivuga hanga nkabwira iyo muri kubivuga kenshi cyane giye ku buri wese agira agahinda kiwe ariko aya mateka muvuga nje nyumva cyane akankomeretsa cyane sinzi niba hari uwo duhuje ahangaha ariko ano mateka mureke byibuza ushyire hitafari byibuza uvuga ati nge nashyize hitafari njyewe byibuza nashyize hitafari naravuze nakoze icyo nshoboye bimeze uku nguku gikintu cyambabaje ejo bundi nashatse gutangiza ihuriro ry'abajene bari mu nkambi nge sindi mu nkambi nge navanywe hariya n'abanyarwanda mwitahuka ry'impunzi barandera barankuza nabaye umunyarwanda mfite ID y'u Rwanda ndi umunyarwanda nyine sibyo ariko nashatse kubwira abana b'abajene bari hariya muri kampu ndabwira mureke dutangiza association yo kuzamura ijwi twihuze twatembera mu mujyi wa Kigali twambaye imipira ivuga ati enough is enough twakora imyidagaduro izamura ijwi bimeze uku nguku twasaba leta bakaduhereza urugendo rw'amahoro ikintu cyambabaje nuko nukwegera umujene uri hariya mu nkambi arabizi yuko akiri mu nkambi ari gustragoringa ukumva dream ziwe ati ntegereje dosiye njye muri Amerika ntegereje dosiye njye muri Europe ntegereje dosiye njye muri Canada ntashaka guhindukira uramubwira dutangize iki ngiki akahita guhunga uko nguko ukibaza what ari byo nari ndimo ndavuga ati yes ni byiza kubafasha kubijyanye n'imibereho ariko ubufashije mwagure no mu ntekerezo mukundishe ubutaka bw'iwabo yumve yuko afite gutaha ikindi nanone nanga cyane nk'iyo mu kivuzanga kwizirika kuri leta ya Kongo sinzi niba runo rugendo rw'ino myaka itambutse nk'ubu ndamutse mbajije umusaza uri mwahanga nk'amaze tese we wigeze ufatiranga muntu ya Kongo yanditse amazina yawe wambwe nkunda wigeze uyifata iyo ranga muntu nge nta ranga muntu w'u Rwanda nigeze mfata yaba ni ya Kongo ndavuga ya Kongo ya Kongo narayifasha ariko ntacyo yamariye kuko nge mvuyeyo vuba uvuyeyo vuba sibyo hari benshi ahanga batigeze banayibona irika kuri systeme na politike yahari imyaka ni myinshi itambutse iriya sisiteme nta kintu yabamariye intebe yahari nta kintu yabamariye so ubu ngubu harageze kugira ngo habeho igihugu cyanyu habeho ubutegetsi bwanyu hamwe uzavuga ati hariho umutegetsi nge nitoreye hariho ubutegetsi bundeba so numva navuga byinshi gusa buri wese byibuza shyira hitafari niba umuntu shyira hitafari ikindi nanone cira birarura niba ufite amoko indani muri wowe cira birarura kuko twebwe byatugizeho ingaruka ingaruka yo umunsi ku wundi ndayumva iyo mbyutse mu gitondo nkabona nk'ifoto y'umuntu avuga ati mama and dad yes mfite abandeze ariko gita nibaza kuvuga ati se nge ndavuga ngo iki ndabikumwuka se ndaririra umwuka se ndarira uwo ntazi niba yaragiye cyangwa ariho guys rero izo nimba zose mujye muzumva muba abantu nge nicyo kintu nababwira umuntu ushyireho itafari kandi nanone rwose tureke gushwana aho twerekeza ni hamwe tureke kumera nka babandi barwanye batari bagira niyo bagiye murakoze nkunda ya murakoze cyane